Alo? Yes teacher. Ariko ugakwe nzakugire neko. Ariko mwarimu rwose namwe rimugakabye ibiri. Ubu se kuba Rudoviko yamenyereye nka munoba ni ikibazo. Ariko ugakwe gukubita umunyeshuri mugenzi wawe ni byiza koko. Reka rwose ntabwo uri yari mugenzi wanjye. None se si umunyeshuri nkawe? Ni umunyeshuri yego, ariko iwabo wagira ngo bamutumye kungendaho. Gakwege nawe rwose ubu se bamugutumyeho gute? Dore rwose byatangiye niteretera Korodine ariko wundi wicara mu gipande cy'imbere ntabwo ari wundi wicara inyuma kuko kiriya n'icy'ingenzi ntanacyemera. Nuko maze kumutereta neza namwumvishije cya Rudoviko kiba kiraje kiramutwaye. Hadaciye kabiri kiba kinaterese Nadia kandi na Nadia nawe narindi gupangira kumutereta izina ry'Imana ubwaho utakinoba ni he. Ariko uranyumvirara kumbe ni nibyo mupfa. Erega n'ubundi buriya abagabo bapfa amafaranga cyangwa umugore, ubwo rero twe twapfuye umugore da. Ubwo se mwe muri abagabo. Ticha rwose nawe aho ngaho urarengere urifashe urongera urifata ufata njyewe na Rudoviko utwambika amajipo koko turi abantu b'abagabo. Apu mwebwe muri abo mu mapantaro gusa. Ni gute mwifata mukarwanira abakobwa nkaho mwabakobwa? None se nyine ugira ngo sitwe tarazejo zizaba ziri kubakwa. Ariko Gakwe Karame ticha. tuvuye muri ibyo nanjye dufitanye ikibazo. Ikihe se kandi? Gakwe kukivuga mu gihe ngiye kwigisha. Wowe se kuki wigisha mu gihe ngiye kuvuga? Alo? Alo. Gakwe ko wanyanze? Aha ndakwanga koko wa muntu we dupfi. Sha simbizi pe twagira ngo na namba yangira. Erega n'ubundi kugira nimero yawe nawe ndakeka bitabivuze kuguhamagara buri munsi. Ego Gakwe nukuri shaka wagikunda kumpamagara. Aha sawa nyine wenda nyine ndaguhamagaye. Alo urambwiye ati aro. Nanjye ndakushubije aro umeze ute ni sawa. Turambwiye amakuru ni meza wisutsubiza ati yego. Nahita mubwira bye nawe ukayitsezera. Mu by'ukuri ibyo ngibyo inyungu zanjye nakuramo niziye koko hagataho. Ariko wowe ibintu byose bishaka kubikora ariko wabikuramo inyungu. Cyane erega kuba muri ino si ugushinyika gusa. Kubera yuko isi ntabwo yigushinyikira da ari igihe kurakarira. Rero nawe ugomba kuhita uyereka yuko urakaye ufite n'umushinyiko wanayishinyika inakwemeje wayikura n'amenyo da nubwo nabiki. Rwose Gakwe wowe humura ntacyo uzamburana rega kandi n'inyungu uzazibona. Aha ni wumva rwose ndumva utangiye kujya mu murongo gushaka. Erega buriya na mbere nibyo ngibyo wawahereyeho. Inyungu kuguhamagara birimo iyihe nyungu? Nibyo ngibyo mba nshaka kwiyumvira ngiye Gakwege. Kuko ngiye Gakwege mura muri business, mba ni muri business gusa. Kuko ngo ngiye kujyana navugana n'abantu bakaze cyane. Nyine urumva ni business gusa ngiye mba ndimo aho ngaho rwose ni sawa uri mu murongo izina ry'Imana komerezaho. Erega Gakwe uri byose byanjye uri cyiza uri handsome nukuri wanwara uyu mutima pe. Wikirushya ariko nta mafaranga mfite. Alo. Gakwe kumamagaye? Yamaye nka kandi ubu wabona utazi ibyabaye we. Ibiki se kandi? Wiki ibaze n'ukuri. None se habaye? Umva byakomeye rwose ibintu byabaye. Indege zahagaze, imvura yahagaze, imirabyo yakubitaga yahagaze, amazi yatembaga ubu ngubu nayo yahagaze. Ubu ngubu abantu bari kuvuga ikintu kimwe gusa. Ngwiki uravugisha kuri se? Erega buretse ndacyakubwira ibyabaye. Ubu ngubu imbwa zahagaritse kumoka inka kwabira rwose wapi. Intara ubu ngubu yabaye pararizi izina ry'Imana. Erega ibintu byakaze. None se habaye? Nafunguye YouTube channel nyita Gakwege Comedy. None se kuko wayifunguye? Umva nyimara kuyifungura isi yahise ihungabana agace n'inkoko byahuriye kuri YouTube yanjye biraseka birashwanyuka bihita biba amashumi izina ry'Imana. Yewe ko nacikanwe cyane mwa reka ngere ndebe pe. Nukuri gereye rwose nawe ujye mu mubare w'abashaka guseka wisekere wishwanyukire ikindi kandi uganire n'intare ziriyo rwose ntugire ikibazo kubera yuko iyo ugeze muhita muba amashumi bitewe n'ibitwenge biba biriyo rwose muraseka mugasabana izina ry'Imana. Umva ngiyeyo kabisa. Nukuri rwose gerayo nawe wiyandikisha mu mubare w'abashaka ibyishimo n'ibitwenge rwose no guseka ibintu by'agahinda uhita bitayahuza rwose iyo wageze kuri YouTube yanjye Gakwege Comedy kuko habaho ibitwenge bya hatari. Kandi ikindi ugire n'inama inshuti zawe rwose zifite agahinda zinyarukireyo zikanditsa subscribe kuko ziraseka rwose zitembagara. Noneho reka mubwire akarusha ifite irusha izindi. Soze yuko habaho nyine ngo akanyabugabo. Noneho yifite n'akanyabugore. Kangere ndebe pe. Nyarukirayo pe. Ese uri gukora? Ndimo kunywa amazi. Sha witonda amazi nagakiri yayandi.
Alo? Alo, Ni kwa Gakwe? karame. Hano tuguhamagaye ni kuri polisi ngenda afande Kevin. Yamaye izina ry'Imana Gakwegera none nta kintu nakoze pe. None se kugize ubwoba wikese iki Gakwe? Oya ntago niketse kandi nta nubwo ngize ikibazo. Okay, tuza rero tukubwira icyo tuguhamagariye. Yego ndabyumva kandi ndatuje n'izina ry'Imana. Rero hano haje umukobwa ukurega ko wamufashe ku ngufu. Umukobwa wuhese kandi afande. Yitwa Divine. Afande afite nyashi. Cyane ahubwo ndumva wabimenya. Afande reka ntago nibuka nimba naramufashe ku ngufu kerekaje nkongera. Alo, umeze gute se Gakwe? Gakwege wumve ko umeze neza n'izina ry'Imana. Uri gukora iki se? Ntacyo pe ndimo kwinywera agacupa. Ariko Gakwe, uzi ko kunywa inzoga n'itabi byangiza umwijima? Ubundi se gupfana umwijima muzima byamarira iki? Alo, uraho neza Gakwege mwana wanjye? mama wumve ngo ni Kayonza kandi mpari neza pe. Okay mwana ubwo uraho ni amahoro. Ni amahoro matagatifu ni ukuri. Umva Gakwe Dafroza aragusuhuza. Dafroza wo kwa Gakwaya se? Yego. Mama mubwira yuko namwibuka. Wiki? Gakwe yakusigaye nk'inzoga. Reka urabizi niyo mvuze ijambo inzoga mpita nitsamura. None kuri vuze ntiwitsamure. Mama byari bikiri kwirodi. Umva mbese ni gute utibuka shira Dafroza kandi umaje kumbwira se? Erega mama ubundi urwego ngeze usuzwa kwibuka kiriya gikara cya Dafroza. Ariko nyumvira ariko Gakwe wabaye ubundi. Mama ntacyo nabaye pe ariko mama ndanda ngukumbuye cyane. Umva Gakwe ibyo bintu ugomba gushaka umukobwa uzajya ubibwira kuko njye papa wabimbwira buri joro. Mama erega njye ndacyari muto nta mukobwa nkeneye. Uzi ko ku myaka yawe papa wawe yari amaze kuntera inda yawe. Gakwege ni urwenya icyo kinyarwanda cyo kera abantu bose baraseka baranyura